Ubuhamya rero bw'uko natangiye kwerekwa uko byatangiye, uko byakurikiranye, ndagenda mvuga ibice bimwe, ibindi bice kimwe nzajya nkivuga ukwacyo, ikindi ukwacyo, ikindi ukwacyo. Ubwo jyewe natangiye ndi umudive, navukiye mu badive, mama yari umudiyakoni. Noneho nza gushaka umugabo nawe wavukiye mu bagatulika, akaba yari umuntu wizeye umwaka umwe muri seminari, abivamo ajya kuba umusirikare. Nuko ubwo rero duhura bwa mbere ntabwo twese twajyaga gusenga, twari abantu bigira mu nzoga, tukinywera mu kabari, tukinywera, ibibazo bikaba birarangiye. Ariko bigeze aho rero biza kuba ngombwa ko nibaza ko kugumya kuba umupagani atari byiza, nsubira mu itorero ryacu ry'abadive kujya nsengerayo, n'umugabo nawe asubira mu gaturika kujya asengerayo. Noneho haje kuba amakimbirane hagati yanjye n'umugabo. Umugabo abantu bakamubwira ngo sinkajye gusenga mu badive, ngo nawe asenge mu gaturika wenyine. Turahangana. Noneho igihe tumeranye nabi ntitwongera kumvikana, dupfa isabato n'icyumweru. Ubwo byageze aho biba ngombwa yuko umugabo nawe abona ko yambujije amahoro, nanjye nayamubujije. Arambwira ati ariko ubundi turirwa dupfa iby'Imana, hari ibyo by'icyumweru n'iby'isabato, ari abagatulika ari n'abadive, ko twarongoranye ibyo tutabishyizemo, kuki byadutandukanye? Arambwira ngo reka nkubwire rero uko tugiye kubigenza. ngo ubu ngubu ngo dufate iminsi 3 yo kwiyiriza ubusa, dusenge Imana tuyibaze, aho itubwira aho kuri niho turi bujye. Nitubwira ngo mu gaturika niho yemera, niho tujya. Nivuga ngo ndi mu badive, niho tujya. Ngo ariko nitatubwira tuyihorere, tubireke, twikomereze uko twari twimereye, ibyo by'amadini tubireke. Ngo nitatubwira ubwo nayo irabibaho itabaho, ngo ntawakurikirana imiyaga. Nuko ndamubwira ngo se urasenga gute? Niko mbona wivugira ishapuri irabisobanura. Arambwira ngo ujya mu cyumba cyawe, wowe ufata icyawe usenge, nanjye mfata icyanjye cyumba senge, ngo nzi yuko ngo Imana yumva indimi zose, nta rurimi itazi na rumwe. Nuko dutangira kwiriza ubusa, dusengera icyifuzo cyo kumenya idini Imana yemera iyo ari yo, niba ari gaturika cyangwa niba ari abadive, ngo iyo yemera tuba ariyo tujyamo. Ubwo tumaze gutangira amasengesho, umugabo wanjye yarose bwa mbere ngo ajya iwabo ndi muri Rusatira, ngo aza kubona inka n'ifarashi bikururana, inka ikagenda gahoro, ifarashi ikagenda cyane, kandi biri mu murima w'ibishyimbo. Ngo agiye kubitesha ngo bivemo, ngo biramwirukana, iyo nka n'iyo farashi biramwirukana, biramubwira ngo genda. Ngo n'umugore wawe ntabwo arakomeye, ngo ariko ntiyadushobora, ngo urabona ko rero waduhagarara imbere. Arabimbwira, ibyo nsanga ntaho bihuriye n'iby'amadini twavugaga. Arongera arasenga, arota nanone ngo afite imbere ye hari umwobo, uwo mwobo ukaba wari urimo abantu benshi cyane. Noneho igihe atangajwe n'ukuntu bari mu mwobo ntibawuvemo, ngo bahita bamwereka ko n'amavarisi ye n'ibitanda bye nabo byibera muri uwo mwobo. Baramubwira ngo naze, ngo niwe iwabo. Ngo nuko ajya muri uwo mwobo gutyo, kandi abona ko ari umwobo kubera ko ariho abonye inshuti ze n'ubutunzi bwe buri. Atari ku ibingibi si byo twasabye Imana. Arongera bwa gatatu arota ngo agenda gusenga ku kiliziya, ngo ahura n'umuntu aramubwira
ngo maze ugereka abana bajye ku isabato, ngo uriya mugore muturanye witwa Mukakimenyi atazabaroga. ubwo arambwira ati ese ubwo uko twavuze ngo itwereke isabato ikaba n'icyumweru ikaba ntacyo yambwiye, none se byikubwiye ati byose ni ibiki? Nuko nanjye rero naratsenze ku munsi wa mbere, narayibajije ngo nimbwire niba idini yemera iyo ariyo, ari abadive ari n'abagatulika, kandi ndayibwira ngo idini wemera ukabona ariyo y'ukuri, nubwo napfa niyo ndajyamo, ariko nutadusubiza ukatwihorera, ntutubwire, ntuzatubaze amaraso yacu ngo ntitwagukurikiranye, kuko ntawakurikirana ikintu kitariho. Niba wese utavuga utumva, ubwo umuntu yagukurikira ate akahamya ibyawe gute? Dukeneye no kutuvugisha ukatubwira. Ubwo nayibwiye rero ngo nimbwire idini, niba amadini yose Imana yemera. Ngiye kubona mbona marayika araje ankozaho umwenda we, ngenda mu kirere nirukanka nk'umuyaga ngo huhuhuhuhu. Ngezeho ndibaza ngo ese bunda karagira ku gitaka ryari. Ngezeho mbwira Imana ntiyo amadini yose ibyo yigisha ntabwo ni nk'uyu muyaga, ntabwo bigisha bimwe, noneho nsobanurira mpita njya hasi. Ubwo sinamenye icyo bisobanuye. Ndongera noneho ku munsi wa kabiri marayika araza arambwira ngo ninza ajye kunyereka iby'ayo madini, anyereke idini yemera ko twari twavuze idini iyo ariyo, abinyereke. Arabanza njyana ku rusengero rwacu rw'abadive, mpageze mbona nambaye igikote kirekire nka kimwe abajura bambara nijoro. Icyo gikote rero njyewe ndani ku rusengero rw'abadive, rwari urusengero rw'icyuma rw'igikundiro rurimo n'intebe nziza, ariko abazaga kurusengeramo bose bari barwaye ibibyimba, yakwicara bigatonyoka bikanduza intebe, hagira umushyitsi winjira kwicara muri izo ntebe agasanga zirimo ya mashyira bameneyeho. Nuko nanjye arambwira marayika ngo wabonye bagenzi bawe? Ngo ngaho nawe icara. Ndavuga ngo ngo nicaye nakwanduza intebe, ndicara nsutamye cyangwa mpagarare? Arambwira ngo icara, ngo n'ubundi uhora wicaye, ngo n'ubundi ni ko uhora, ngo ngaho wicara birangire, ngo kandi wicare neza utsindagireho. Ndicara ndatsindagira, ngiye kubona mbona hadutse intebe zahindanye, abaje kurusenga bose bahise basohoka kubera ibyo uko nahindanije intebe. Nuko irambwira rero ngo ninzi njyane no ku rusengero rw'abagatulika. Naje kubona naho abantu baje kuhasengera baza bakituma hirya no hino, bituma nk'abana, kumwe umwana yituma akumva nta kibazo gihari. Iti ni gutyo. Nuko rero maze kubigereka, ndayisaba ubusobanuro. Abaporobo n'ubundi nabo bari mu mubare wabo, nabo nabonye baza gusenga bakarwara kuruka no guhitwa, barwaye n'inyama zo mu nda. Nuko irangije kubimbwira, irambwira iti ubu butumwa nguhaye ari wowe ububajije, ngo nta muntu ufata isuka atagiye guhinga. None ubu butumwa mbahaye ni ukugomba no kubuvuga mukabutangaza hirya no hino. Ndavuga ngo ngewe nagira ngo mwibarize menye ukuri, ariko ibyo kujya kuvuga ubutumwa ntabwo nabiva, mbose nabishobora, ubwo uzatoranya undi. Imana irambwira ngo ni wowe ntoranyije, kuko ari wowe wabishatse, ngo kandi ibyo washatse ugomba no kubibwira n'abandi. Nuko bigeze ku ijoro rya gatatu, umugabo wanjye twembi twarose ibintu bijya gusa.
ku ijoro rya gatatu nabonye haba intambara ikomeye cyane. Intambara iratangira iyogoza igihugu, abantu barapfa, habaho agahinda katigeze kubaho. Noneho mbona umugabo wanjye, kubera yari umusirikare wo kwa Habyarimana mbere y'intambara, mbona bamushubije mu gisirikare, barangije mbona araje, aje bamukura imuhira baramutwara, agiye ntiyagarutse ntawamenya amakuru ye, yaragiye arabura. nawe ibyo narose nawe ndiko yabirose. Nawe yarose ngo habaye intambara ikomeye cyane, hanyuma bamusubiza mu gisirikare, ngo abonye bamujyana rero, ariko ntamenya amarengero ye. Twese twabihurijemo muri iryo joro rya gatatu. Tubirangije rero, muri iyo minsi ntitwongeye gushyamirana dupfa iby'amadini, kuko umwe yabonye ko hari intambara, n'undi abona ko hari intambara. Twese twahuje inzozi zacu ko yagiye ntagaruke kubera iyo ntambara. Ubwo rero Imana nibwo yambwiye iti utangire ugende ubwira abantu iby'intambara igiye kuba. Ariko ubwo mbere yo gutangira kugenda mbivuga, nabanje kugenda nsura urugo ku rundi duturanye, mbabwira ijambo ry'Imana, mbabwira ko intambara ishobora kuba yitsembatsemba. Ntangira mbabwira ngo rwose abahutu bafite ikigeragezo cyo ko bazageragezwa kwica abatutsi, n'abatutsi nabo bafite icyo kigeragezo cy'uko bagiye gupfa bazize ubwoko bwabo. Ngenda mbibabwira, ubwo byageze aho ndagenda na za Gisenyi na Ruhengeri na Kibungo, ku buryo ndagendaga nk'ukwezi kose ngenda mu nzira, ngenda mvuga ahantu, ejo ngavuga ahandi, nijoro nkavuga ahandi. Nuko byari bimeze, nuko nagendaga na za Kibuye hose mvuga ubwo butumwa uko Imana yantumye. Nuko uko nagendaga mbivuga, hari umunsi hari habaye umunsi wa semusiyo, nibwo marayika yambwiye ngo mfate ibendera rishushanye rimeze nk'irya Isiraheli, kirimo umusaraba, kirimo n'amategeko y'Imana, ngo ngende nzenguruka umujyi wose mbivuga yuko hagiye kuba intambara ikomeye, ngo abantu bihane. Ariko mbibwire n'umujyi wose, na radiyo Rwanda Muhuri yaraje ndabimubwira. Imana imbwira ko igiye guteza abantu bwa mbere, ikabateza n'indwara, ibyira indwara yiswe adidasi, ibibyimba bizaba mu miyoborantanga y'abagabo. Ibyira ukuntu hagiye kuba intambara, umuntu wese bakamutegeka kwica, abandi bagapfa, ngo abantu bihane. Ariko byageze aho hagati, aho ntangiye kugenda n'ibendera mvuga, nambaye n'imyenda idasanzwe y'ubururu n'umweru, n'ivara mu mutwe nk'umugeni, byari bifite icyo bivuga. Abantu bamwe babonye ko ari ubusazi, abandi aho naciye hose bakavuga ngo ndi maseri. Nuko byagenze, njya no ku rusengero rw'Abadive ndabivuga. Tugeze aho umugabo wanjye abirebye abona biramurenze, biba ngombwa ko dutandukana, aranyirukana. Ariko uko twatandukanye byo ni birebire, nabivuga mu buhamya bundi, ni birebire cyane. Ubwo byabaye ngombwa ko mba jyenyine, ndagenda ajya anyirukanye, mfata abana njya ku mugabo wigishaga kuri Apakope. Yari afite umugore, uwo mugabo yari umuzahirwa, afite umugore w'umunyarwandakazi w'Icyangugu. Mbariho nahukanira, mpahukaniye n'abana, mpamaze nk'ibyumweru nka 2. Nibwo umugore yambwiraga ati dusenge Imana. Ubuse niyo yagusenyeye cyangwa ndi wowe wisenyeye? Turasenga. Tumaze gusenga, mwanya mbona haje abantu kunsura k'uwo mugore. Icyantangaje rero, haje abantu bose
nk'aho basezeranye kandi batasezeranye. Hari abadive, abo bita abatamperansi birinda, haza abapanekoti, haza abagatulika, bose baraza barambwira ati twari tuje kukubwira ngo tugusengere, tukubwire ko ibintu urimo atari byo, kuko Imana ntisenya urugo. Nuko bose barabinyemeza. Babinyemeje ndavuga ngo reka nanjye mbagerageze numve ko ibyo bemera ari byo. Nabajije abadivenese ko ashaka ko njya nteka ku isabato, nkavoma n'amazi ngende mbikore. Barambwira ngo ngende mbikore ngo mwerere imbuto. Ndababwira ngo ubwo se ndaba neza imbuto niba umuntu akora icyaha nanjye nkamufasha? Barambwira ngo ubwo ndabihorera. Baza abapanekoti, ntese ko mbwira ngo ncuruza inzoga mbikore? Batubikora umwerere imbuto. Bigeze aho ibyo bintu bambwiye bombi, abagatulika bo ntabwo banandwanyaga cyane. Abagatulika bafite ukundi bateye. Nuko tumaze kubivugana, uriya mugore nyir'urugo arampamagara, tujya mu cyumba. Arambwira ati reka nkubaze, ati ubu jyewe nawe babiri gusa nitwe twemera ko Imana ariyo yagutumye twenyine? Dore abamusengana ntibabyemera. Hari haravutse ibyumba by'amasengesho byo gusengeramo, tukiga ibintu byinshi cyane muri ibyo byumba ku buryo tutabyiga ku rusengero. Nuko aravuga dore abari mu cyumba cy'abadive baje, icy'abapanekoti baje, bose bahurije ko ibyo ukora utari umuntu w'Imana. Ngezeho ndamubwira ariko se twumvikane, buriya bose bayoboye ko Yesu yavuze ngo yazanye umuriro wo gutanga umwana na se n'umukazana nande, ntibabizi? Ati barabizi, atari ko se ubu ngubu twe babiri nitwe twavuga ngo turi mukuri? Ndamubwira ngo ngaho basi jya mu cyumba cyawe unsengere, nanjye ngiye mu cyanjye nsenge, hanyuma icyo Imana itubwira nicyo dukora. Nimbwira ko bari abantu ariyo yabazanye ngo bansubize mu rugo, ndabikora ndasubirayo. Nawe ikikubwira nicyo ndi bukore. Nuko birangije tujya mu cyumba turasenga. Igihe nari ndi mu cyumba ndi gusenga, nagiye kumva numva umushyitsi uratunguye, ngiye kubona mbona inzu irasamye, mbona mu ijuru ijuru rirafunguye, mbona havuyemo ibuye rinini cyane. Jyewe mbona ndyamanye n'umugabo wanjye, rya buye riraza ryikubita hagati yanjye nawe, rishwanyaguza igitanda aho nari ndyamye harashwanyuka, nawe asigara aryamye ataryamye neza kubera igitanda cyari cyashwanyutse, yaryamye gicuramye. Nuko numva ijwi rivugiramo ngo ibuye ryaje iwawe rikasenya, ngo ntirivuye ahangaha, ngo kandi nudakora iby'Imana yakubwiye ngo uratashye ngo ugiye kurera abana, ngo ntumenye ko Imana ariyo ibakurerera, ngo izakwereka ukuntu ariyo imenya abana atari wowe. Rangije iranambwira ngo ngo ko twagutumye kujya muri Zayire kuvuga ubutumwa ku nsengero no ku kiliziya, ngo ntugende witwaza ngo umugabo uje yakwirukana, ngo none umugabo ko mutari kumwe, n'iki kikubuza kujya kuvuga ubutumwa muri Kongo? Noneho ndavuga se najyayo gute, namenya mbuvuga gute? Rambwira ngo witegure ku cyumweru uzaba uri kuri Goma. Mubaza aho nzaba, arambwira ngo baza uwo mugore muri kumwe akurangiraho murumuna we akora, ugende murumuna we agucumbikire. Nuko wa mugore araza arambwira ati se hari icyo Imana igushubije? Ndamubwira ngo irambwiye ngo umbwire aho murumuna wawe akora, hanyuma nzajye kuvuga ubutumwa ku buryo ku cyumweru nzaba nagezeyo. Arambwira ngo hehe, ngo ibyo bintu birakomeye. Nuko ba bantu naraje
ndabumva ibyo bavuga byose, ntabwo nababwiye nabi, nabo ntabyo bari bazi. Ntabwo wakwiruka inyuma y'umuyaga ngo umenye aho urengera n'aho uturuka. Nta kintu bari bazi, ntacyo nari kubabwira, nta n'icyo bari kumva. Bari bambwiye ko biyirije ubusa bansengera ngo nsubireyo. Nuko ndangije abantu tubasezeyeho, ubwo umugabo nawe yahise aza asanga uwo mudamu ari muri salo, nanjye nari mu gikari, aramubwira ngo yanshakaga. Amubwiye ngo yanshakaga, undi arampamagara ngo ninze mvugane n'umugabo. Umugabo undi arambwira ngo umva rero, ngo rwose ngo ndagukunda, kandi ngo nubwo urwaye bakuroze abazimu, ngo bakaba bagutera barakuroze, ngo ndacyagukunda. Ngo none ngo twabonye umupfumu ku Gikongoro, ngo turagira ngo tugende aguhe imiti ngo akurutse kuko bakuroze. Ndamubwira ngo ibyo se uzanye ni ibiki? Niko mvuga iby'Imana se ninde wanduze? Ubona hari uwangaburiye, hari uwanerereje, ibyo ngibyo se bijya bifata abantu b'Imana? Ntabwo mbyemera. Bimubwiye ahita ankubita inshyi ebyiri, maze kunkubita inshyi ebyiri, ubwo nari mfite utwana, araduterura aratumanukana aratujyana. Wa mugore arambaza ati ese muvuganye iki? Mubwire ko ankubise inshyi ebyiri. Arambwira ngo nyamara ngo arambwiye ngo yaje gufitiye imbabazi, ngo none imbabazi ze urazanze arigendera. Ubwo rero uwo munsi bwakeye njya kuri Goma, ndagenda ngerayo ari nimugoroba, nshakisha wa mukobwa murumuna w'uwo mugore yambwiye, ndarayo. Bukeye marume nawe yabagaho kuri Goma, amfasha kujya gushaka kwa marume aho baba. Twumvaga ngo baba mu Virunga, tujya ku rusengero rw'Abadive barahaturangira aho ari. Nagezeyo, marume arambona, ubona agize ikibazo, ajya mu cyumba ararira, arangije kurira aragaruka arambaza ngo ese gene ngo mushiki wanjye ko mperuka yari afite abana 2 b'abakobwa, Marigarita akaba yarapfuye, hakaba hari undi mukobwa yari afite ntoya, undi ni njyewe, ngo none se ko bambwiye ko wowe wasaze? Ndamubwira ngo jye sinasaze, ngo ibisazi nasaze nzi kubisarira hano nta kibazo, nubona nasaze ntibigutangaze, ariko ndi umusazi nyine ndabyemera. Sinabihakana, ntawahakana iby'umuntu. Umuntu uko akubonye niko akuvuga, ntiwabuza umuntu kukuvuga uko akubona. Nuko ndangije ndamubwira ngo nsubiranyeyo na wa mugore. Arambwira ngo wowe uraje ugiye kuri uwo, ngo ubwo si ubwo ujyanwe n'iki? Kandi nari nkubonye. Bari barambwiye ko wasaze. Ndamubwira ngo jyewe rero naje gukora ibyo nakoze mu Rwanda bakanyita ko ndi umusazi, naje no kubikora hano. Kandi nintangira kugenda ugashaka kumpagarika, Uwiteka yahita aguhana. Sinshaka rero kuzampagarika ku munsi wanjye Imana izaba imbwiye ngo ninjye ngende ku makanisa mbivuga. Nuko arambwira ati byiza rero guma aha, nugenda nguhe n'uzaguherekeza, kutazi igiswahili, ntihagira n'icyuba mbona uko ngukurikirana. Ni sawa. Ubwo naho mu ibendera nawe aranshushanyiriza. Naraye aho buracya, urongera ku isabato, mu gicuku bucya ari ku cyumweru, marayika arambwira ngo nambare ya myenda, mu gitondo uzinduke niyuhagire, nambare ya myenda, ngo ari buze tujyane ku nsengero. Ubundi rero iyo ndi kuzenguruka gutyo, ntabwo ari jyewe mba mvuga, marayika aba ndi imbere turi kumwe, noneho yavuga ibintu bigasohokera mu kanwa kanjye. Ntabwo jye mvugana n'ibitekerezo mba mfite,
ahubwo mvuga iby'uwo mumarayika avuze. Iyo arangije kuvuga rero nanjye mpita ndangiza, ubwo ngatangira nkagira ubwoba bw'ibyo navuze. Iyo turi kumwe nta bwoba mba mfite, unanteye n'icyuma ntacyo byantwara, ariko iyo agiye ubwoba buranyica nkajya mu nzu nkakinga. ubwo rero bwarakeye mu mukobwa witwaga Nyiratamba mwene wacu, aramubwira ngo agende anyereka aho insengero ziri na za kiliziya. aramubwira ngo ariko ntimugendane batagira ngo uri kumwe nawe, ujye umugenda imbere gusa, unyura aho unyuze agukurikire ariko mutavugana. Nyiratamba araza turagenda. nabanjije kuri katederari yo ku Virunga. mpageze batunga rya bendera, umwana arababwira ngo kiliziya gatulika, kiliziya gatulika, ngo ugiye kubona ishyano kuko utubahiriza amategeko y'Imana. mbabwira n'ibindi bintu byinshi cyane. ubwo rero ndangije nagiye no ku nsengero z'abaporoni z'abapanekote hose nzenguruka muvuga. nuko ndangije uwo murimo, marume niko kumbwira ati bakubonye ku kiliziya abantu bagira ngo uri maseri uvuye i Kibeho, ati bose bahagurutse bazi ko uri maseri, ati ariko sinababwiye ko nkuzi, ko marume yari umugaturika cyane, ati sinababwiye ko nkuzi nakwihoreye, ati gusa abantu babajije musenyeri niba ibyo uwo mubikira yavuze ari byo. Bamubajije rero iby'isabato n'icyumweru, musenyeri arababwira ngo nibyo koko, ngo isabato niyo y'ukuri, ngo icyumweru nicyo n'ikiroma bashyizeho. ataranababwira ngo, baramubwira ngo barashaka rero kujya bakurikiza ibyo masere yavuze. arababwira ngo ababishaka bajye baza ku isabato abigisha. babikoze nk'ibyumweru bitatu. ikindi cyumweru arababwira ngo ababishaka ibyo ngo mujye mu badive, ngo mugumye hano nkajya mbigishiriza hano ngo byazana ikibazo muri katolika, ngo mugende ababishaka mujye mu badive. ubwo buryo nibwo marume nawe yahise ajya kubatizwa mu badive, ari uko musenyeri ababwiye ati nta kibazo mugende. nuko ubwo naragarutse, ngaruka ndi n'ivumbi byose, nca ku bantu b'Imana twasenganaga b'abadive, gifite iryo vumbi n'ako gashakoshi karimo imyenda. bageze usanga nabo ngo bari mu cyumba biyirije ubusa bansengera, babona ndaje, kuko byababaje abantu benshi cyane, benshi ibyo nari ndimo. nje barambwira bati twiyirije ubusa tugusengera kugira ngo usubire mu rugo, ngo none urabivugaho iki? ndababwira ngo ibyo gusubira mu rugo ntabwo bishoboka. niba yaranyirukanye akaba ashaka ibyo nkora simbikore, ubwo naba ngiye guhangana nawe mushakaho iki? barambwira ngo turabona ufite n'agashakoshi, ntiyingoka imyenda, ntiyego. ngo ubwo rero umenye yuko niba wanze gusubira ku mugabo wawe, ntuzagire uwo uremerera ngo uvuge ngo azagufasha, ngo ntawe uzagufasha, ngo kandi wari ufite urugo, ufite umugabo, ufite abana, ngo ukabivamo ngo urabwiriza, ngo kandi ngo igihugu cyose harimo ababwirizabutumwa barahari, ngo wowe ntabwo ari byiza kujya gusiga urugo rwawe. ngo umenye ko niba ushaka no gucumbikira, ko nta muntu ushobora kugucumbikira. kubera ibyo ntabyo nari nje mfite, nari mbaciyeho gusa mvuye kuri Goma, numva bambwiye ibyo, ngeze aho ngira agahinda ndarira. ndize umwe arambwira ngo yewe, ngo jyewe ngo ntabwo ibyaba mbirimo, ngo ibidusengera ntabwo ari mbirimo, ngo ihangane. nuko icyakora waza kunsohora arambwira ati icyakora, ati umbabarire niba ushaka gucumbika ntabwo wacumbika hano, kandi bazi ko ari we wisenyeye. ndabyumva. ngo icyakora nurwara cyangwa ukarwaza umwana,
ngo ujye uzana urupapuro rwo kwa muganga tukugurire imiti nicyo tuzagufasha. Ubwo ni umudamu umwe wabimbwiye wagiraga impuhwe. Nti sawa. Nanjye ndamubwira ngo genda ubabwire ko ntabwo nkeneye gucumbika, ngewe mfite inzu yanjye nshobora kubamo ntacumbitse ku muntu, ntabwo ngomba gucumbika ku muntu. Ntihari aho nari ncumbitse kubera niteguraga ko yenda Imana yambwira ko umugabo wanjye yemeye ngo dusubirane kandi nkomeze umurimo. Nubwo bigenze gutyo rero ngiye kuhava njye mu nzu yanjye hatagira uwo ncumuza. Nuko ndagiye mu nzu yanjye, umugabo atwara abana bose ariko 3 bo twaragumanye bakuru. Ubwo rero ntangira kugenda mbwiriza hirya no hino kubera nta mugabo twari tukiri kumwe n'umwana. Nagendaga ijoro amanywa, hakabaho mvuga ubutumwa, nabuvuga bamwe bakavuga ngo ngenda nshakira ibyitso, ngo aho intambara yabereye icyo gihe nabuvugaga bitaraba. Ndabyibuka intambara itangira muri 90, nari nagiye kubuvuga ahantu bita ku Kabaya. Hari umugabo witwaga Paul Basenga wari wantumiye, ariko abadive mu rusengero banga ko tuhateranira, kuko ibyo ngibyo ku badive byari bwibicari igice cyemeraga ibyo mvuga, hakaba n'ikindi cyabirwanyaga kivuga ngo nta yerekwa ribaho, ngo ni imitwe mba mpimba n'ibiki. Hakaba n'abandi bemeraga ko ari iby'ukuri bakantumira nkabivuga. Hari aho nagendaga nabivuga nahava bakabaca mu itorero, ariko bagakomeza. Nuko icyo gihe rero nari ndi kwa Paul Basenga aho ku Kabaya, narababwiye mbabwira uko intambara izaba n'uko bazica abantu byose, ndababwira uko hazabitsembatsemba, babwira ko n'umugore wawe bazagutegeka kumwiyicira ukamwica waramwirongoreye, kandi n'umwana wabyaye byaba ngombwa ukamwica. Mbibabwira byose uko biri, uko intambara izaba imeze. Maze kubibabwira rero aho kuri uwo munsi twabivuze twateraniye hanze, tutateraniye mu nzu cyangwa ku rusengero. Hari abawopeji rero nabo bari muri ayo materaniro, sinzi uwari wabararitse. Mvuga ibyo byose abawopeji bicaye aho. Birangiye nijoro turagenda twicara mu nzu kwa Paul Basenga. Igihe abantu bari kuganira bavuga ijambo ry'Imana, abandi nabo, njye nari nicaye mbona abapanekoti bari bantumiye ko ngomba kujya muri Gishwati naho nkajya kuhavuga ubutumwa. Abapanekoti bari baje kubwumva, barambwira bati abayobozi bacu batubwiye ngo uzaze nabo uvugeyo ubutumwa. Nuko igihe nitegura ngo ejo mu gitondo nzajyayo, nicaye mbona umuntu anzaniye agapapuro, ndagasoma. Karavuga ngo haguruka ujye mu cyumba hari inyuma bakugaburire urye, nurangiza kurya uhite wihuta wambukane n'abajya kurara mu Gasiza, ngo kuko baje kugufata. Ngo ba opeji bakoze ibaruwa yo kugufata, ariko bategereza ukuriye akarere, umumaneko ukuriye ako karere kwaza akayisinyaho, ku buryo bahita bakumanura santarari utanaburanye, ukamara y'amezi 6 utaraburana. Nuko naragiye, hari umuceri n'amashaza. Igihe ntangiye kubirya ubwoba buranyica, menya arakomangana, ndapfukama nsenga Imana, ndayibwira ngo Mana, ibyo nakoze byose mu mujyi n'ahandi hose wanyoboye ntibyanteye ubwoba, ariko ubu mfite ubwoba cyane, kuko aha hantu simpazi, sinzi n'imico yaho, nta n'uwansura nta n'iki, mbabarira. Ntisenga gutyo, marayika arambonekera arambwira ngo
hita ahubwo usohokere ubwira abo mujyana ku kabaya musohokere mu muryango wo mu gikari kuko mu muryango wo ku irembo baje kugufata. Nuko mbwira ba bandi twari kumwe barya ntiduhite tugenda ntabamfata baraje. Nuko twasohotse mu muryango wo mu gikari, abo ba opeji nabo n'ukuriya wo mu maneko w'akarere binjira basanga nanjye nsohotse hirya. Baraza barababwira ngo twari tuje kumva ubutumwa ngo bwa wa muntu w'Imana ngo natwe tubwumve neza. Barababwira ngo yagiye. Baravuga ngo yagiye se kandi mu mwanya yari ari hano. Baravuga ngo mu mwanya yari ari hano ariko yajyanye n'abajya muri Gishwati ntabwo warara hano. Ntibabyemera. Babonye batari kubyemera barababwira ngo bajye mu cyumba barebe. Baranshaka barambura naho nari maze gusohokera mu muryango wo hirya. Ubwo rero bakora iyo baruwa yo kumfunga bayikoreye ku kabari k'umugabo niba yaritswaga Moses. Uwo mugabo yari afite abagore babiri kandi bari bazi ko nsenya ubutumwa bw'abagore babiri, mvuga umugore umwe, bumva ko bahakoreye ntacyo yambwira kubera ko ubutumwa mvuga nawe bumukoraho. Ariko yageze hatya yohereza ako kandiko bari kubukora, niyo wohereje ako kandiko ngo bambwire. Hamanutse ku ruzi rwa Giciye, hari 6:00 z'ijoro, ndeba hariho ibiti kandi ubusanzwe ntinya kwambuka ibiti biri hejuru y'umugezi. Ubwoba buranyica, hari nijoro hatanabona, niko kuvuga ngo reka nsubire inyuma nibashaka bakora ibyo bashaka. Abantu b'Imana bati hoya hoya, ati ibi biti ni Imana ishobora kubigufashamo, ariko nusubira inyuma abagufata baragufata. Tisenga ibiti byambuke nugwa mugende n'ubundi ntabwo uzi ibigutegereje. Nuko baramurikira n'itarambo n'ibiti mbivuyeho. Numva ni ibintu bikomeye byiza cyane nari nduhijwe. Nubwo naraye ahantu bita niba ari mu Gasiza. Mu gitondo dutegera imodoka ku marembo yo kwa Habyarimana, niho bategeraga, niho twategeye imodoka. Nuko ndaza rero mpita njye kuri Goma. Nari nasize y'abana babiri, nari mfite umwana w'umuhungu Imana yari yaranyeretse intambara barapfa. Njya mujyana kuri Goma ngira ngo ndebe uwo namuha agumeyo. Muha Marume, arambwira ngo Marume agiye kujya Kinshasa. Muhundi mama wacu nawe arambwira ngo oya, umwana ndamugarura, ariko mugarura ndavuga ngo ubwo banze ko mugarura ubwo agiye gupfa nta kundi. Ubwo uwo munsi naraje ngeze mu Ruhengeri, sanga nabo ahantu bo mu birwa bya Ntaruka bantumyeho ngo ninza mbite njyayo, ariko nta kintu Imana yari yambwiye kindi. Nuko igihe nteganya kujyayo, wa muhungu we nari namuhaye itike yasubiye i Kigali, ariko nari ndi kumwe n'agakobwa kanjye kari karwaye sida kitwaga Nyirasafari, kari kazi ubwenge kakanasenga nako Imana ikakereka. Nuko ako kana karambwira ngo mani ngo dutahe. Ntoya ndajya nijoro ndajya mu butumwa hariya mu birwa bya Ntaruka. Arambwira ngo tugende ndanga, ati tugende ndanga. Arambwira ngo jyewe rero ngo mpitike ntahe, ngo hanyuma wowe ngo ibizakubaho ejo uzaba umbwira, ngo ntuzarenganye Imana ntacyo ntakubwiye. Numvise ambwiye ibyo bintu ngira ubwoba, ndavuga ngo ese nyine haba hari ikibazo, reka ntahe ubwo nzabe ngaruka. Mbwira ba bandi banshakaga ngo bababwire ko ntashye nzagaruka. Birabababaza ariko ndagenda. Ubwo mu gitondo narabyutse njya kuburana, ngiye kubona mbona hari umukwabu mu mujyi, barafata abantu barafata abandi basohora abantu.
ntongorera umuntu ndamubaza ngo habaye iki ko bari gusaka, arambwira ngo inkotanyi zateye mu birunga, ngo none rero ngo bari kureba ko ntaziri mu mujyi. Nahise mvuga ngo Imana ikora ibikomeye. Ibaze iyo baza kumfata bakamfunga, intambara igatangira ndi muri gereza, ibyanjye byari kuba ari ibindi bindi. Nuko byagenze. Ariko ubundi hari abadamu twakundanaga b'abagatulika nkababwira ibizaba, harimo uri muri Canada. Nuko nkomeza ngenda mbwiriza kugeza ubwo intambara noneho yari itangiye ahantu hose, ariko nari nahamaze mpazenguruka mbabwira, nta hantu nari nshigaje. Icyakora ahantu ntakunze kujya ntigeze njya ni muri Cyangugu nagiye aho bita muri Gatare gusa, ariko ahandi hose narahazengurutse. Intambara yabaye narabibabwiye, ku buryo byageze aho hashigaje amezi 2 nkora gahunda yo kugenda nsura buri mututsi ku rugo rwe, mubwira nti bagiye kubica, muhunge. Ndibuka hari uwo nabwiye ndamubaza nti ese umuntu akubwiye ati genda ujye hanze umareyo imyaka 2 uhingira amafaranga ushonje ukennye, nyuma y'imyaka 2 nishira uzaza uba umukire hano unezerwe, cyangwa se undi akakubwira ati ndaguha ibyo ushaka byose hano ariko imyaka 2, ariko nyuma y'iyo myaka uzapfa nabi, wahitamo nde? Abo bantu barambwiye ngo bahitamo kubabara imyaka 2 bakazanezerwa bagarutse. Ndababwira ngo ubwo rero ni mwebwe mubyiwe, ibyo muvuze mubikore. Ubwo Imana yari yaranyeretse ko intambara uko izatangira, yari yaranyeretse ngo hari ibisimba, ingwe, intare, impyisi, bakame. Ngo ibyo bisimba rero nibipfa nubwo hazatangira intambara ikomeye cyane, ikomeye. Ariko ntimbwire ibyo bisimba ibyo ari byo. Yumbwira iyo ntare n'impyisi n'abakame ni ibiki, simenye ibyo ari byo. Ariko hagati aho ubwo natangiraga kugenda mbwiriza, nagendaga abantu benshi banshidikanyaho, n'abapasitoro bacu barankubitaga bakambwira ngo ndi umusazi. Ubwo ariko ntibince intege, nkagumya nkagenda mbivuga.